Ikiganiro The Coach RB and the Mike Show, aho tuganira kuri business mu ngingo zitandukanye. Wabanza ukatubwira kuri ako ka business idea, noneho tukaza kongera kureba mu kanya. Turo, wigeze kuyimbwira tuganira gusa ikiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari taragera muri Canada ngira ngo? Wemaze kugera aha ni nka Airbnb ari ku modoka, sibyo? Umuntu ushaka gushyiramo ni ndashaka kuva ndafata na Toronto. Ndayibona? Ndayibona rwose, ndabona Toronto Pearson International Airport, ndabonye Toronto Ontario Canada. Aha. No, mu Rwanda arahari. Umuturage nkuko Airbnb akodesha icyumba cye cy'inzu ye, ubu ushobora gufata imodoka yawe akodesha irimo kuyikoresha cyane. Ukagera gute? Ukayishyiramo kuri Turo ukayikodesha. Aho kuvuga ngo ugiye guca muri kampani. Umuntu akaba yahita kwikontaktira direct. Ikodeshwa amafaranga amadolari 117 ku isaha. No, ku munsi. Ijana na 191. Impamvu rero ushaka kwigaruka kuko n'ubundi ubwo bivuze reka tujye mu mibare kuko ni ukuvuga ngo tuvuge ko trip imwe ni umunsi umwe, si byose? Nyine nibyo ndi kuvuga. Kuri ukayitwara nka weekend yose. Ni ukuvuga ngo ibikoze hafi ibirome, ni ukuvuga ngo tubaze trips 191 tukabara yenda ari umunsi umwe, nabwo ubwabyo bamaze gukora hafi 30 na bingahe by'amadolari. Already ayona aguze imodoka nshya. Nubigira iminsi ibiri amafaranga yayo yagaruka. Harimo za Toyota Corolla, harimo za Nissan, biterwa nayo ushobora gutanga ndagabanya gato yandambaye, sibyo? Ujye mu zo munsi ya kuva ku 10 kugera kuri 45. Nk'iyi Kia Sorento iri ku madolari 45 ku munsi. Iyo mwanda sepike matuku 11 ya madolari 45. Ni ukuvuga ngo ea hapo iri kujya ufite Suzuki muri 2004 matuku 58 uko amadolari 40 n'ibihumbi bibiri, iyi modoka iguze hasi ibihumbi bibiri. Cyane rwose. Iyo trip uzarenze umunsi umwe, yakoreye nka bibiri, yamaze kurenga, right? Impamvu rero ushaka kugera kuri iyi he, ni uko abantu batangiye kuyigura business. Hari arimo kugura imodoka akayishyiramo, akaba azi ko imodoka imwe ari ibihumbi 900 ku mwaka. Ku mwaka. Average annual income, ubwo ni ku modoka imwe, 937 by'amadolari. Hari abatipe bafite imodoka icumi arenga. Ubwo ni ukuvuga ngo ku modoka eshatu babungutse 28,000, ku modoka eshanu 46,000, imodoka zirindwi 65,000 ku mwaka, imodoka 9 84,000 ku mwaka by'amadolari. Ngira ngo nibyo namwe muri kureba imibare muri mu murebe hano iruhande rwanyu. Abantu bicaranye imodoka basanga ivuye mu mujyi agenda yicaje kica aha ngaho umunsi wose, cyangwa se nta bafite ebyiri eshatu ziparitse aha ngaho n'iki. Zose zose tutatirase izikubura uratanga impapuro zawe zose, kandi benshi barazikodesha baba basanzwe bafite imodoka ngubona, ni ukuvuga ngo ingana umuntu aba yifite, bafite konti bankeri yawe, bafite byose baba bifite. Kugira umunsi nta muntu wayitwara mu Rwanda kuko iyi ngiyi izakora cyane, izatuma abantu benshi bagabanya gutwara imodoka zo gutuma imodoka zabo. Vuba ngaha hari abatipe batatu buri modoka, birirwa bakoresha izindi tatu. Wow, that's good. Igitekerezo ni kandi igitekerezo cyiza kandi kiri feasible ku mugani, fata imodoka yawe kirirwa iparitse umunsi wose cyumweru cyose, ahubwo byahita binagabanya. Yego, ni nka Airbnb
ni uburyo bwo gukodesha amazu ariko ukaba ufite inzu yawe wawe ufitemo ibyumba bibiri yenda udakoresha ibyo byumba bibiri udakoresha ukabitunganya neza warangiza ukabishyira kuri internet hanyuma wa muntu uze gukodesha kugira ngo ajye muri hoteli ihenze n'urugero kubera ko icyawe yenda bagize ku madorari 20 ku munsi cyangwa se 25 cyangwa se 30 ku ijoro cyangwa 25 akaza akajya baho ngaho mu rugo mubana igihe cye cyarangira kwigendera ugatunganya neza icyumba cye akaba afitemo byose na dushe ye mugasharinga saro gusa ashobora kureba televiziyo ngira ngo ariko utumye ibi bintu nabyo mbitekereza umunsi umwari tuzayibwira abanyarwanda rimwe tuzayibabwire batangire bayimenye kuko mu Rwanda arabayikoresha redi bigo byinshi birayikoresha mu Rwanda hari n'umugabo nzi rebero wubatse rwose apartement nini iba kuri ya B&B kandi yamaze kumwungukira benshi cyane hari n'abantu bakodesha amazu hano mu Rwanda bwo kayishyira kuri ya B&B gusa akajya yiyungukira nkanga akenshi tujye mu nyine bigeze tugikoresha hotel ukwinjiye muri hotel ntabwo umenya umujyi ntabwo usaba n'abantu cyane cyane rwose yakora ikindi n'umuntu utanze imodoka ye uburyo bwo kuzitrackinga burahari ushobora gushyira GPS muri telefone yawe ukajya umenya imodoka yawe ahantu igiye umuvuduko uri kugenderaho ibyo ngibyo byose ni ibintu ngira ngo umuntu amenye urakoze cyane kuduha iyo business idea tugeze isaha moya n'iminota 39 nshimira abantu bose mukomeje kutwaherereza ubutumwa bugufi no kuri WhatsApp ese birashoboka ko umuntu yabona nimero ya coach cyangwa se email ye biroroshye rwose mwandikire kuri Instagram ye munamufollowing nayibereke nayibiyerekere kugira ngo ntajya kubabwira byinshi cyane cyane abakoresha Instagram by'umwihariko mwiriwe neza uwo coach RB abahe twibwira ahantu ba hagati aho ngaho natwibwira aho ba dore ngiyi Instagram ye ni albi akadomo mba nuva rero wamufollowinga mundu ukamwandikira icyo wifuza cyose